waba wifuza ku betting ariko ukaba utazi uko wabona sure deal cyangwa betting ariko ukaba uhora uribwa, Oyebet nicyo gisubizo. Oyebet.com ni website ya football predictions, aho buri munsi mubona sure deal enye zifite kugera kuri 90% ya win rate. Fata bonuma yawe uyu munsi ihera ku 600 ku cyumweru cyangwa 15% ku kwezi, uze muri 5% bakura inyungu muri betting. Tangira ukine predictions za Oyebet uyongere mu 2000 bitwizera. Oyebet, home of football predictions. Mestema, mukobwa wa komba nazindutse se nono sha nazindutse nyine ma ari ikintu nshaka kukubwira cy'ingenzi muri iki gitondo ku buryo utakimbwira ubutaha. Ya ni ingenzi mama, ni ingenzi, ni ukuri. Okay, mbwira ndakumva. Okay, nta kibazo, kanza n'agatebe nicare nkubwire kuko ni birebire. Nta kibazo kaza. Okay. Ariko unyarutse cyane. Hano hari umugore tukorana nawe rwose. Aba ari kumbwira ibintu umuntu. Ngambwira. Mama nyine, hari ikintu nashaka kukubwira kandi ni icyo kintu nyine ni ingenzi. Uratwite se? Uya nago ntwite. Suzi ukuntu wandeze se? Naringize ngoma ngambwira. Maze iminsi nshaka kukubwira ko mfite umukunzi. Hey. Tumaranye iminsi nyine yifuza ko twanabana nanjye kandi ndabyifuza. Yega zano dahari. Ariko ashaka noneho ko azaza muhari. Pe na papa na kibazo. None nuwa hehe? Nuwa hafa hangaha bugufi. Ariko uzamumenya ndabizi n'umwana mwiza uzamukunda ma. Okay, none se ubwo rero uzamubwira ze tubonane nzabona ukuntu mbibwira se uramuzi so kunameze. Nimbona afite imico myiza nyine bizamfasha kuganiriza so wawe. Umva ikintu abivugaho nta kibazo, urabizi ko nta kintu nakwimanza gushyigikira rwose. Urabizi ko ngukunda uri umwana wanjye w'umukobwa umwe gusa. Mama ndabizi rwose urankunda, nanjye niyo mpamvu ngukunda, rewe mbibwemeye rwose. Nta kibazo uzamubwira ze, nta kibazo, ni karibu hano mu rugo. Ngaho kusubira mu mirimo, nanjye hari umuntu twari turi kuvugana, ndebe ko twavugana twe dufitanye gahunda yo kujya gusenga. Urakoze ma. Sawa. Ndakwizeye. Nzabikurikirana nta kibazo. Ese wajangaje? Aha. Urimo bikize? Nshira kanya ariko ni imibare yo ku kazi iba yanshanze. Ntabwo biba byoroshye. Ntabwo nabonye ukuntu nkuvugisha. Gusa umukobwa wawe mu kanya nyine twari turi kuvugana. Ndashize. Ubwo rero nari ngiye kuvuga ngo ndaza kukuvugisha ariko ngeze n'amahirwe mise nkubona. Ubwo nashaka kuko tuganira kuri icyo kintu cye nyine. Nawe ukambwira ukuntu byumva nk'umugabo. Kintu cye? Waba uvuye nyine mu nyine ni ibintu umukobwa yambwiye. Ndavuga ati sinabyihererana kandi uri umugabo wanjye. Ndavuga ati kabikubwire nawe umbwire ukuntu nyine ubyumva. Ibyo bintu ni ingenzi cyangwa ni ngombwa ngo mubyihererane? Oya ni ingenzi cyane pe. Ni ingenzi cyane? Cyane rwose. Ngaho umbwira numva. Urumva umukobwa wacu urabona amaze gukura. Rwose imyaka agejejemo nawe urayibona. Ubwo rero ikibazo se nuko yakuze? Ntabwo ari icyo kibazo, ariko arakuze. Urumva se atagomba gushaka mugabo mwe? Ngafite umukunzi? Yego. Ibyo bintu mwabiganiriyeho? Yabimbwiye. Aha, hanyuma nyine urumva yaje kundeba nk'umubyeyi, arambwira ngo afite umukunzi ashaka kuzatwereka umuryango kuko ngo bari gutegura n'ubukwe. Urumva rero ntabwo ibyo bintu twabyihererana. Umva rero mbabwire madamu, reka nkubwire wowe n'umukobwa wawe. Ubu wabona yagiye hariya ku muhanda yamaze kunywa icyayi, yariye wa mureti ushyushye, yabonye na ka gashyushyo kari hariya ka foromaje, dore ko foromaje y'ikigena ya Kigali hatari, agahura na bya bimayiba bukumva kimubwiye aya magambo y'urumogi, uzi urumogi? Ko muri ino minsi dufite abahungu bafite ba pirate, urabizi neza? Ego ndabizi, ariko nawe urabona ko umukobwa amaze gukura. Ati muri reka muzi. Ubundi umukobwa wawe uramuzi? Ego ndamuzi, ariko nago twamurenganye kuba yabonye umugabo. Uramwizera se? None se ahantu hose aba yagiye tuba turi kumwe. Ariko rero nimba yabonye umukunzi reka azamuzane turebe ukuntu ameze, tuzafata umwanzuro nyuma. Hanyuma ntabwo ari ya magambo y'abagore n'abana ba. Ariko muri iki gihe ibintu byarakomeye kugira ngo ubone umukwe nyamukwe. Urumva atari wa wundi udomaho akirukanka. Bisaba kwitonda, ukabanza ukabisengera, ukabishakira amafaranga, ukabishakira inshuti, mukabiganiraho, mukabyumvikana, mugafata umwanzuro, umuryango ukaza, umuryango wamara kuhagera, nawe ukareba situasiyo y'umuryango wundi urimo wamara kugeramo, ukareba ibikoresho byose bizasabwa, bamara kubibona, bakareba ibyo ibintu byose
bigomba kugenda muri iyo bije noneho bamara kubona ko iyo bije atari ndende kandi atari na ngufi ubukwe ukemerwa ibyo bintu witeguye kubikurikirana erega naga ikibazo ari ngiye mugabo mwiza nyine ubwo urumva bizaterwa ni wabo w'umusore ngaho ngaho sibyo navugaga ariko urabizi ko mu bukwe wabo w'umukobwa ari bo bavunika urabizi ndabizi tuzavunika ariko se mugabo mwiza nje uza kunshaka uyobewe ikintu byagenze nange ndagira nkubwire kuko ibyanjye nawe byagenze atari ko by'umukobwa wanjye bigomba kugenda ariko mugabo mwiza nawe uraruhanye ariko uragira ngo ubukwe bwacu nago yuka ko bwa buri burimo fante byiri na primus imwe na mitsingi ubwo umwana wanjye bugomba kuba urimo divayi buri mamarura ndetse n'utundi tuntu duhumura na cocktail wabyumvise ariko se urareba umwana arakuze waretse base tukazareya bije yiwabo w'umuhungu tukazabona kuvuga ikintu rwose ikintu kizima aho byutangira gutyo ariko nge ndajya nkubwiza ukuri urumva ndajya nkubwiza ukuri niba uwo muhungu ari umuhungu ufatika nzabibona kinjira iwanjye ariko mada uziko ubu ngubu kuri iki gihe umuntu ajya guhitamo umukwe akabanza akabyitondera noneho njyewe niba uwo muhungu ari umuhungu koko akinjira iwanjye nzahita mubona ko mfite ijisho rya bukuru ndareba nkareba nkahinguranye nkamenya niba umukobwa yambaye ikariso y'ingwe cyangwa bogisi cheese hari n'abahungu noneho bapoketa kugira ngo berekane ko bafite amafaranga kumbe mu mufuka wabo babitsemo bogisi 400 wabyumvise ahubwo reka nkubwize ukuri ibyo bintu bigendemo neza kandi ubishyiremo ubwenge haba atari mu bwenge mbo ndise w'umukobwa isabune izaza uzayoga wenyine se mugabo mwiza ibyo ndabikubwiye ubyitonde aha nzapfa kumwakira ndebe ukuntu bizagenda da sawa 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 uko na bien. Bomana, nese umwana arimo se. Niko. Icyana kirimo? Muraho. Meze biteza. Aza akajya sinamwe muragorana. Ndi kukubaza ngo icyana kirimo. Muraba he ko tutabamenye. Kanigerere. Ha. Ariko mana yanjye ndacyumirwa. Kajas, nese wazanye mana ikintu cyo kunywa mana anga. Ese muraho ko nabasuje mukanyihorera. Meze neza. Ese ubuzima ni oji ese ko tutabamenye si ngombwa ngo mutumenye ndashaka kumenya nyine icyana cyanjye kiri hehe ikiye cyana se ko kajya se ubundi kuva ryari zimenya abantu baje mu gipangu ariko se mana yanjye wa mwana uzi ko ari nge nyiri uru rugo rero kuganira n'umuntu nsumba barimo arantu kuza icara no bazi bwabo sutama bana sutama sutama bana sutama ariko mwa mwari gize biki hanyuma se nta myotsi sanga ahubwo mugira Imyotsi se ni ibiki mwana wa? Nyine gutama ibiri. Okay nari ibicana kirize. Uwe mwana nyine uri kuvuga. Kajya sinabwenge mugira. Ndi kukubaza nti. My Jojo wangu ari hehe? Jojo umukobwa wanjye. Uri mama wa Jojo? Ari korona ndagacha. Ewe mwana wa numwana ke wala. None se meri, wowe urashya nk'ikinongo ni wemeri wa Jojo ariko none ni ibiki mwoga byano. None se gashombaho niwe mbere wadodo meri yanganye nirahinzi kuri kajyazi icarano iri gute se none se niwe mushyitsi bambwiye uri buze kudusura eh ni ngiye mushyitsi wanyu kabisa kandi uzaba umushyitsi w'iteka ryose ahubwo narinzi ko ndi busange mwanyiteguye mane pozo zuzuye hose none ndabona inzara yose ari ruzagayurana bwake umura mwana wacu n'ibiryo twabiga yo rero kadupangirira igiko cyanjye n'umukobwa wawe ariko rero ntago twavugana mwana ngiye nsutamye kandi ari we nyirurugo banze kupongeza wanga nanjye banze nicara okay ubwo najya kuzana nini gutyo uri kuno koza banze usutamemere sutama ujye wubaha abantu bakuru nako abana mu ruto hanyuma rero ngo gahunda zimeze gute igiko cyanjye n'umukobwa wawe gihagaze miliyoni 20 uruven nta kibaze kanjye kuzana intebe eh ngayirukanye rukanye se iki gipangu mfite manga era emere okay uyicara undeba isa okay fresh rero ni neza se mwana wanjye ndakumva umva rero kuno gahunda zipanze zigikwe uri mwana wa kumureba buriye ni beach cuz abinkorera te uzukuru none ko azikukatavura ibyo se ni ibiki wokabyara si ngombwa uzukuru ajya mvunikiraho ariko ibyo ntabwo ari byo byatanje nshaka gukurasira nshaka kukubwira ni
twapanze igikwe igiko cyanje ni ride mu ryawo gihagaze iso uru miliyoni 20 kabisa kandi kuri urwo miliyoni 20 ngiye mfite itafari miliyoni imwe yonyine ubwo rero kuri iyo miliyoni imwe ngomba gushaka izindi nkizi ngizi 18 18 wena vie wenda nanjye binabaye ntaranu naturikije umuzungu nazana nkizo imwe nigice uko byumva gute abantu twazana mu giko cyacu none ntago barenga bangaba ugiye ngo se barenga babiri ariko rero mwana mere n'umwatire mare n'umwatire nge n'umwatire nago nafata itafari ngo ndibazunge nimurangize mu bizana aho ngaho kandi mwibeyeshe mukashaka ruko kuvuga ngo umwana wanyu ntaga mbere ndakaci ko nabuna inyamu yera none ndagenda nkati se ririmo nihurungurunga hita none nigira dendo nkava none mbanguri icara murakima rero aha na kibazo ndaza kubiganiraho na se oya ntaga ari ngongo ngo umuntu abyumve mwamukima mutakima ngenda kijyana murabyemera ntago mubyemera Na kibazo rwose rwose. Kwanza kafirigire umurana ngora anga. Uyu muntu araza mana kamara amasaha umuntu anicangana n'anakarumwa muzunze kukunwa. Mari cyuvugira fafa mari cyukene. Genda ukaraga kintu cyo kunwa mari. Zara mibiri fafa. Kibazo nyine nje kukuzana. Genda bera ari kunuka cyugura n'ubusungu cyo cyana cyanyu. Wowe wabutamfata neza cyo kikamfata neza. Kandi uko tindura sagana ku kwanza rekana n'igendera izi nebe se nazisiga inzara iri muri runo rugo. Azigera ku munsi w'ubukwe mwana nazasanga imyanya yose yuzu ariko mana yanjye umukobwa wanjye yaranze arandumbiye ko koko teba nkuri ya muhungu rwose w'umujura cheri bita kubyuka nyamaganya kono akiribye mugaba mwiza wabyihora ibyo muye muri iki gitondo nuruva gusenya wiki urareba ngo umukobwa wacu aratuzanira umukwe Nibe nazamba bo bavugaga nono. Nambo. Aka ngubwire rero. Wa mugore we narakubwiye. Narakubwiye ngo hano ni hatunguka imbwa y'umukwe. Ubwo se ubwiye bari umukwe. Ubundi umukwe bari umukwe nyamukwe. Ni hatunguka imbwa y'umuhungu hano. Usibye kuyambika umunyururu ikagenda imoka nta kindi nayikorera. Ibyo rero urimo urivugisha ntago nge mbise. Umvise? Mugabo mwi uratinyuka. Ukambwira ayo magambo uzi ko nge nari muzi se ngewe uzi ibintu ariko yankore ibaza umukwe wifashe akamfata akanyicaza hasi akanankubita uravuze ngo umukwe yagukubise wabyoye ko nazantebe yazitwaye intebe twicaraho aha umva none andavuze ngo hito hamagara inama y'umuryango duhure twita kuri uno mukobwa hamagara imiryango hamagara imiryango aha gira vuba Kristika bana biki gihe wagira ngo bariyobora we ariko nge nashaka mutubwire ikintu cyatumye muhuruza umuryango wose nte mukuru tungara gutse imbaga yose mukaza kutwicaza nga mufite iki kibazo oh ngewe rero Pascal uri mukuru wanjye urabizi umvishe ariko ndakubwiza ukuri agasuzuguro kabere iwanjye nubwo ntari impaye ariko ni ndenga kamera byagenze bite se mutubwire nyi uri ya mukobwa si uwanjye ntumuzi ko ari umwana nibyari mvuga ngo azanzanira inka yibuza fusimwe ariko nabasha no kuzana ihembe ry'urushisha hano muri urugo yewe dore muzamanike ku musozi ariko se ngereka nge nibaza warabyaye cyangwa waroroye mu minsi ishize se ngo tuvuye ahangaha turi kwiga ku bibazo bya gisaza cye cyari kivuye iwawe noneho ibyo bya musaza uzi byabaye iwanjye hano haje imbwa y'umuhungu urumva ngije ngo gushaka nyamukobwa wanjye uzi ibintu yaje igakorera nyina yamukubise ubu nyina niwe wabivuga neza babwire mata aha uvuga abatarabona rwose byagenze bite se rwose umukobwa wanjye yaranyitabaje ngafite umuhungu bakundana ngo tuzabashyigikiye benda gukora ubukwe bukeye bwaho ubwo njya gufungura ngo njye gufungurira uwo mukwe oya bivuga neza bivuga neza haje umuntu ibintu yavugaga ngo nimba ari ibiki ngo nimba yanyitaga iki mana anshata natsuhuje imvira abana b'iki gihe habaraje aricaye ndamubaza se uragenzwa n'iki ngumva ngo icaranyicaza hasi ibaza umuntu w'umubyeyi nkanjye kubona nicaye hasi ndamubwiye ati se uzi ko ari njyewe mama w'umukobwa ngo yenguye anyita ibizina nazi ngo nimba ngo barakoze ibiki sinzi ibintu yambwiraga ngo bakoze ibyo nabyo yabikoze ndumva ibintu byanyu birenze ukwemera Uramidera burese ngo bivuga iki bibintu bwose ngira hanga. Oya, kamanze umubwira iki? Ba witonze gake reka abagabo babanze bavuge mu rwamugore we. Muri abakuru mu muryango namwe mwese urabizi. Tuvuye hanga hejo bundi, tuko tuzaba amafaranga yacu, tujye gufunguza nogekera. Yicaye hanga. Ariko mwara. None ngo hashe muri ibyinshi nzi yawe. Mwa bivuga iki kimwe bwa? Eh?
mumbwire namwe rwose ya mutubwire nawe imagine uri umugabo nkanje bakakubwira ngo umugore wawe bamukubise yakubise yanatwibye yanatwibye yatwibye n'intebe nari nabyibagiye n'intebe zanje byiri yazijyanye murabivuga hiki ibintu koko banza umbwire kuntu wemva mu bibazo bya musaza wawe ejo bundi ukabuzanyemo n'ikibazo kingegera nk'iyo ngiyikubita mushike wanje muri iyi minsi Ariko se tonto umugabo wanjye cyambere cyo ntago ari ingege nta nubwo ari igicucu uri kumva umugabo wanjye ndamukunda cyane kandi nteganya kubana nawe gutunyitira umugabo igicucu arakabana n'intumbi ya nyina gute umuntu akubita mushiki wanjye kobe ngushaka kubana nawe akucicika uzi ko ribwo mbonye kuno muryango dufite umukobwa w'ikigoryi nagega ngira ngo uyu muhungu no kigoryi nyuma ko ejo bundi tumufunguje tumutanze amafaranga tavuga tumukobwa wacu ni tuzashyingira tukaba twicaye hari imbere tukavuga ati kabisa umukobwa wacu dujije icyubahiro none ndebe niyo njije iri hanyuma musaza wiwe ni mbabara ubwiza uko urumva ibintu wakoreye ino famiye yacu imbwize mu rugo nk'uru nguru izi dusuzugure hejuru y'ubugoryi bwawe vuga ngo urugo rudasaba amazi ongera nako rudasaba n'umunyu disi we warangiza ukasama ngo ni umugabo wawe he yamaze kuba umugabo wawe icyo kirara nubwo ntakize icyo ngiye gifashe ni ukugikanda nkagikandira mu nkonji byaba byiza nkagipfunira mu zuru byaba byiza nkagipfunira mu maso ku buryo no mu ruhu rwe rwavamo ibise ariko tonto please mwiyitira umugabo igicucu gute umugabo wanjye ndamukunda kandi ndimo mu mutima no mu maraso ubwo rero nawe arankunda ntabwo mugomba kumwita igicucu ariko ubundi uyu nguyu ntabwo asangira urumogi na musaza we sha aba ntabwo basangira urumogi akumva nkubwira mana uyu mukobwa yahisemo neza uramunega nabo bonye burangiye mbona ararenze urumva inega imeze kurasa ubwo urumva mwayanga mu muryango wacu uko muhuzo zose ari inega nkira mwigeze mubonamo se iraniga iri hejuru ubibabara nawe uceceka ngo nituvuga we ntuze kuvuga ubundi umuntu atumije inama y'umuryango uyu muntu yamujyanagaye mwamujyanagahe koko ariko njyewe nanjye mujye mumenya ko nanjye ndi mu muryango nose ntabwo ndi umuryango uyu mu muryango wumvaga ibihe muri murahura gore ngo abari hejuru cyane wazagiye mukajyana hejuru mukimanikana ariko ntunga imbwa na nyirabarazana Guhu zongere kunywa mati wanje. Nuri umuhungu wanje. Ariko do nzagukira hano kwisha abana. Fusha se napfushije. Kereka ni wariwe napfusha. Niba kuko na utekereza ni gute mushiki wacu dukunda twese twuba. Muramu niba ashaka kuza gasuzugura nyina ari we nyirabuko ahangaha mu rugo rwe. Ubwo urumva umuntu uwo mukwe yaba amazi iki? Abera mukwe ari hejuru bana. Burangiye namurebaga ndara mu idirishya ndebe ibintu byose murimo mbona ahubwo mwahayobye. Niko se nyiramwe. Tubwire rwose ayo mashyano y'abahungu wabonye gomba kuza gusuzuguzanya kwa kubyaye wakwibarutsa akagira kugise ukumva kubazaza kumukubita irugo atuze tubwire neza nta tubwire umva nkubwire rero dadi mujya kumbyara ntago nabagishije inama mujya guhura na mama wanjye ntago nigeze menya ukuntu mwahuye gute ngiye mutanshyigikira ku mukunzi wanjye ntago ari ikirara na musaza wanjye mwita ikirara ngavuye wavuye wawe ibyo ni ibintu bibaho gute mutumuvuga ngo abantu nibirara nibirara hanyuma se twebwe wigeze wumva tubikora nimba bitarakubayeho umuntu ntago ari uje ni ibintu bizamubaho mureke rero ibyatubayeho tubikurikirane gusa umukunzi wanjye niyo yaba ari ikirara ndamukunda ni njye uzabana nawe ntago ari mwebwe abo yesu ati mugira ikanzu niko se muko twebwe tujya kubana twari kukugisha inama gute utaravuga fusha vie ibintu niba byabaye buriya byabaye biba byarangiye nta kuntu wabigarura ariko n'ubundi papa nabwirwa n'iki yuko mutabikoze kandi narababonye nkuze ariko mva nk'ibigambo urimo uratetwa muri aba bantu bose ngiye weka ngo ubwize ukuri ni uko umaze gukura nitonda uko wagiye uzamuka umujinya wanjye waramanutse iyaba wazamukaga nanjye nzamuka twagera nayo nakubika ahantu wambwa ariko ibikobwa by'iki ndakugaburiye ibituza bingana gutya ikibuno kiraje utangiye kuba ngo niyo byanjye no gute mwabana ko mutabanye kuva mbere ariko mutabanye urabyimbye mugabo uzi n'ikindi hamagara iyo mbwize hano gira vuba hamagara vuba ariko sita n'undi hamagara iranega n'ubundi banze izina vya banza na irebe bana nta nubwo ayise ayihamagara iza hanga turebe ariko nagera hano reka nkubwize ukuri mfate kuko ngiye akinje hanga ni karibu y'inkonji karibu y'ingumi asante yurushye wikigora umuntu wakubise mushiki wanjye urumva yasohokana n'amahoro kuko ndiba umukura nk'amaseri y'amenyo nk'ata ubundi wareba nk'uyu muntu utunze aka kanya uyu ni umuntu koko oya ntacyo naza ahubwo ukureho imbobo ushyireho n'indaya koko nduhamagare nakibasirekanze muhamagare genda umuhamagare naho se mwebwe gahora mufite se niyo gukubita cyangwa niyo kureba umuko cyikaho nawe wambwaho urumva ngo kiravuga ubusa ubundi urabona waba umeze gutyo nanjye mfite uruhara rugeze hano mu gihorihori tukaba tuvuga amagambo nawe ukavuga nahamagare nagire vuba ngiye nanabirambiwe alo bebi umeze ute se nyine mu rugo baragushaka hari inama y'umuryango
Mukanya urabuhageze. Okay, so bangu. Mwabibonye ngamure baba abantu nababwiraga babyaye rero nababeshye ndabona abamindurije ve none nanjye bano banega ndabona bandenze ho wagira ngo bacoma womo